Niyo mpamvu ugomba kumpfunyikira, kandi niba udafite ibyo mpfunyikira. Mba rero nkubwira, uruhu rw'inda. Ejo bakaba bagutera inda. Njye ntabwo bantera inda gusa. Kugisura kirandaburiza ewana. Bavumba ku ijwi aragiye, nanjye reka ndebe wa mugore we. Uranze urinjiye, reka nanjye ngo ukingirane nkwereke, nawe ntabyo uri burye, umve n'ubundi wari wabirira. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we Reka nkwereke ko nanjye shandi uruhu rw'inda sha, nanjye nihagira icyo ngusigira ugumemo aho. Ha, hano udutwara tubiri. Yego ko nyagasani, ariko se ruhu koko uranze uhaye uruhu rw'inda koko? Reka nkubwire wa mugore we rero, nibwo uri bubone ko uyu munsi ndi uruhu rw'inda, urumva? Aha. Uyu munsi urambona. Abana baba bamazeho kubera iyo nda yawe bwakira. Shyira ahangaha wa mugore we. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my Ni sawa, mwakoze. Reka utamumara irangi, ariko cyangwa wampobeye ariko. Ingeso. Hamana ngaho. Bimeze bite se? Turi kumwe maneka na Ese kugiye Aya we? Ndagiye. Mupfike se Gendere mwana. sha, n'ubundi bishobozi ko niko mwabaye. Komeza sha, ubundi aho kwimya ibishyimbo abakurenza imisozi. Ziriya nshinga se wazibonye ute? Reka reka, tekereza nungutse mfite. Zendasireho rero numva. Ko kiriya cyane ko nabonye mwemeranwa, kiriya cyane amani nagiye kugisura kirandaburiza ewana, kirandaburiza bya danger, ariko muri iyi minsi nanjye None se ubu nkandi nkawe umukobwa gukatira ute? Ariko wabyihoreye. Agukatira abakobwa bari ute hanze aha ngaha, wowe udafite mura nta kintu mwavugana. Cyakora nk'uriya njye mfite gahunda yo kumupangira nkamutera nk'inda izi Ahubwo ebyiri reka nkuhe cyangwa deal, ahubwo reka nkuhe deal. Reka njyewe rero, kuko twemerana, kiriya cyana cyahita kiza. Ahubwo Kaza kunsura ako genyera. kantu. Kimpaye inshinga nakurabura ariko. Aha ntiwumva Nta n'ibindi. uraba utameze nka wa bandi we gusa ntuzandagurize. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were. Bavumba we! Ndaguhanaguye wankwiye. Bavumba! Karame karame. Hai, mwaramutse mwaramutse, itariki y'ubukwe yageze. Nanjye nari ngutegereje, ahubwo wahinze. Wari witeguye nawe? Nari niteguye. Ndebera ko aruzi gufunga karuvati. Ko buriya sinabishobora. Turagira ngo Agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru, ndashyize ndabutashye. Hehe ni cyaka. Byakunze byakunze. Bavumba we, nubwo tugiye rero urapfunyika hariya ahantu urampfunyikira, njye ntabwo twagenda utampfunyikira. None se kutabizanye? Nabizanye, kandi njyewe nje kuri gahunda yawe, niyo mpamvu ugomba kumpfunyikira, kandi niba udafite ibyo mpfunyikira ubyanjye ubimpe mbirire hano, ubundi nisubirire iwanjye. Mba rero nkubwira, uruhu rw'inda. N'ubundi uruhu rw'inda barabivuze. Mperutse no gusanga upfa n'umugore intoryi. Bibe bike, ariko reka nkupfunyikire tugende n'ubundi. Ibyo ntibikureba, mpfunyikira tugende. Nitahire yewe. Girl, Wowe Violette, hagarara nkubwire. Se burya nawe wari uri inyuma? Bite se wankumiwe? Ni byiza. Amakuru? Amakuru ni meza. Turiya dungu mbonye uhagararanye natwo bite? Ah, turiya nyine ni abashuti banjye. Aha wa mukobwa we, wirinde Yes. udungu two muri iyi minsi. Ubwo ejo wasanga bazaguha agatelefone, bazaguha akantu, udukweto n'agakanzu, ejo bakaba bagutera inda. Njye ntabwo bantera inda gusa, bantera inda ndebaye. Reka reka. Ah, tugende nyine, ariko ubundi ntabwo byaba. Nzaba ndeba. Noneho mujogorere muhe amakaramu. Wirinde, akira, bye. Baragira ngo noneho n'igihe mukwe. Ha, ahantu hose nabahaye ye ah bagaye. Yewe, si ibintu nambaye urabona ari ibirere? Ay, wambaye nawe ikibabi. Ubwo inkuru. Iko, wambaye ko Mpamvu nayo. Wambaye ko wayi. Icyo nshaka ni uko ungezayo. Ye, reka ngo twaze ndakugeza iyi mpamba ya nyitwaze, nta kibazo. Kahigiraho nkinga, ubwo waje n'ibibaye noneho ntaho, ariko icyo mpfa ni uko ungezaho ngomba kujya. Kinga, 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 tugende. Twagiye.